Ngo umusore nako ni umusaza. Umusaza wamujyanye yari yambaye iki? Yari yambaye isaha ku kuguru, yari yambaye ishati. Ngo umusaza wamujyanye yari yambaye iki? Yari yambaye isaha ku kuboko, yari yambaye ishati ya lalarusu, yari yambaye karuvati imena igituza, inkweto ikarimbura amabuye. Uramuramutse neza, umwubahirize, niwe mwambaranye impeta. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ngo hano hanze aha ngingo ngo ziri kuvuza ubuduha, ngo ni ngo ziri kuvuza ubuduha. Reka tujye twisekera. Aha dufite umunwa Imana yaraduhaye, reka tujye twisekera tunivugire. Dore iminwa ni Imana yayiduhaye. Mbaho nari niryamiye, ndavuga nti rero umuhungu wa Gatanazi kanjye kwirebera amakuru, ibintu bigezweho. Mbona ingo ngo mu ngo ibintu biri kuvuza induru. Yewe, narababwiye ngo hano hanze aha ingo ahatari kuvuza induru hari kuvuga ibitiyo, ahatari kuvuga ibitiyo hari amapiki. Mbaho uyu munsi rero muri iki gitondo hari umuntu umpamagara ambwira ngo umuhungu Gatazi nguzi ibyabaye. Ati reka da. Ati wa muririmbyi wacu, wa mukobwa uririmba indirimbo zo guhimbaza Imana, ngo zakomeye, ngo mu rugo ngo ari kuvuza ibitiyo ngo n'amahombo. Ndavuga ntirahira wehe. Ngo wa mugabo we ngo amugeze kure, ngo bamugejeje ngo mu ntabire, ngo ari kumwirukankana. Ndavuga ndikagira inkuru. Narabivuze njyewe, kamabwire pe, nakubeshye. Uriya mugabo bajya gushaka, njyewe ntabwo nari nzi ko ari umugabo we. Nagize ngo uriya ngo ni papa, wenda ngo ni nka papa Vestina cyangwa se musa umuntu uvukana na papa we wari uherekeje Vestina mu bukwe, naho kumbe ngo ari umugabo we. Uriya ni umugabo, ni umusaza ninde nkababwira. Mwajya mwikorera imizigo mushoboye, mwajya bajya batubera, reka batubere isomo sha. Reka batubere isomo. Bo ukuntu byagenze rero, nagiye kumva numva ngo nguko uko byagenze rero mwa bantu mwe. Vestina ngo yagiye apostinga uyu mwandiko ngiye kubasomera. Uraba Vestina ngo na Dorcas, abana babiri baturirimbira rwose tugafashwa. Ejo bundi agize cyangwa agiye gukora ubukwe n'umugabo w'ibigango Poliyati, umugabo ubyaye nk'aka afite imyaka ingahe? 50 n'ingahe? 62. Ngo Vestina afite ingahe ma? 20 na. Reka bajye babona, reka bajye babona. Abantu babagira inama banga kumva, bamugira inama yanga kumva, babita abasazi, bajya babita abasazi. Burashaka babwira nubwo babita ingegera, ariko mureba kure, mureba kure. Mwaragiye bavuga ati Vestina, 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 yanga kumva. Katwisomere message ngo yasohoye mbere yuko bamukubita isupana mu mugongo. Ariko bara katureke guseka, ngo umugabo mbwa ngaseka imbohe, ariko ntabwo turi guseka, ntabwo turi guseka kuko turi twababwiye bakanga kumva. Se kambasomere urwandiko uyu mukobwa yaraye yanditse ari kutubwira. Aha ni mu Cyongereza, ariko ku mashuri make nize ndagerageza mbasobanurire. Ngo uyu munsi ngo ubuzima ngo ndi kubamo ngo ntabwo ari ubuzima ngo yahisemo, niko yanditse, ndi gusoma ngo nubwo ntabwo ari bwo buzima yahisemo, ngo ndi kuba ngo ubuzima ndimo ngo ni muri situation mbi, ngo kandi ngo ntabwo ari abikwiriye pe, ngo ibintu ari kubamo rwose ngo ari mu buzima bubi, ngo ari muri situation mbi, ngo ntabwo ngo yari abukwiriye, kandi yarashatse umugabo ufite amafaranga, yarashatse umugabo ufite ngo ibirombe. Ariko Mana izi nijoro. Bo hanyuma abarakurikiye ati ndabizi ngo nafashe umwanzuro mubi, ariko ngo nta kibazo. Oya, ikibazo kirahari mukobwa, ikibazo kirahari. Gufata umwanzuro uhubutse ntabwo ari byiza, cyane cyane guhubuka ushaka umugabo. Buriya byaro twugahera kuwushiga nk'aba bagenzi banjye bari muri comment, ugategereza Imana ikazaguha ugize ute uwugukwiriye. Aho guhubuka ujya gushira za mayibobo mu rugo, aho guhubuka ujya gushira abagabo mutangana mu rugo. Yewe we, oya, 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 katwikomereze. Nuko baravuze ati ngo Imana ngo niyo ngo yemera ngo ibintu ngo Imana ngo yemera ibi, ngo hari ibintu Imana yemera ngo bibe kugira ngo bitubere isomo, ngo kugira ngo bitubere isomo. Ntabwo Imana yaravuze ngo dushake, tubyare, twororoke, tugwire isi. Ntabwo Imana yavuze ngo mushake muhite mutandukana. Oya, Imana ifasha uwifashije. Rero iyo wagiye ugashaka umuntu mudahuje uhubutse, ibyo Imana ntabwo byibaza, aho ni wowe uba warahubutse. Imana ikigufasha no kugukorera ubukwe, ibintu bikagenda neza. Naho ibintu byo guhubuka, oya, ntabwo ibi ngibi ari Imana yabishatse. Ntabwo ari Imana ibishatse ngo ugire umugabo mubi. Oya, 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 ntabwo Imana igira umugabo mubi. Ibyo ngo wibishyira ku Mana. Mbo ngo nari nize isomo, ngo nize byinshi pe, ngo yize byinshi mwa rwa rushako rwose, ngo yize byinshi. Hanyuma baravuze ati ngo nta mugabo ngo uzigera ambesha ikindi gihe ngo anyangiririze ubuzima. Wa mukobwa we rero, kamubwire, yego uracyari mutoya, uracyafite imyaka y'ubutoya, ariko iyo wakoze ubukwe noneho wowe isi yose irabizi sha, biba bigoye kongera gushaka gukora ubundi bukwe, mwana wa mama. Ushatse wagenda ukihangana. Abagore bari hano bari mu ngo mbi barihanganye, nawe ukihangana ugashinyiriza. Ariko ikintu cyo kuvuga ngo uragiye, ngo ugiye gushaka undi mugabo, ibyo byo rwose ushaka ubyibagirwe, kuko nta muntu ukora ubukwe inshuro ebyiri. Iyo ubukoze inshuro ebyiri, abantu bakubona iryinyo nako bakubona imboga mu ryinyo, tugucishamo ijisho. Ntabwo umuntu w'umuramyi nkawe usenga, ntabwo ibyo bintu wabikora. Dukomeze. Ubwo ndi gusoma aha, aravuga ati undi mugabo nzahitamo kubana nawe, nzabanza mumenye neza, menye umuryango we, menye n'ibindi byose kuri uwo mugabo, ngo amumenye ibintu byose kuri we. None se kankubaze, njyewe biri kumucanga. Uyu mukobwa ajya gukora n'uriya mugabo ubukwe, niba ari Dirisa, niba ari Dirisa, niba ari inde, abantu bakora ubukwe bataziranye? Eh? Ubwo icyo ashatse kuvuga hano bivuze ngo ntabwo bari baziranye, bakoze ubukwe mutaziranye. Ibyo bintu bibaho se, mugakora ubukwe abantu bakabutaha? Abantu bakora ubukwe ari uko bamaranye igihe baziranye, yaba se wenda iminsi yaba mike, wenda ni umwaka cyangwa imyaka 2. Wagiye gushakana n'umugabo utazi izina rye, utazi umuryango we, wajyagahe? Eh? Yakudiha rero ngo ariko ibyo tubona muri iyi si nibyo bituma tutazashaka abagore. Mujye mutubanziriza. Ubundi baca umugani mu Kinyarwanda ngo banza imbere ndebe. Iyo ujyanye n'abantu babiri, umwe agaca imbere akanyura mu cyobo kikamuhirira, akagwa, wowe iyo uhageze urasimbuka. Reka mujye murebye guhubuka kwanyu. Guhubuka kwanyu bizajya bibakoraho. Kadukomeze. No one, mba nanjye nta muntu uzigera ankoresha ukundi. Ashatse kuvuga ko mbese uriya mugabo yashatse yamukoresheje, ashatse kuvuga ko mbese ataramuzi. Koko mbese ujya gushaka umugabo utazi izina rye, utazi ababyeyi be, utazi aho yavuye, kubera iki? Si nko gushaka ikivumvuri? Ubu rero byarabaye, mwana wa mama. Inama nakugira, byarabaye, ntacyo waramira. Iyo ubukwe bwabaye, mwarasezeranye imbere y'Imana, mwaragiye imbere y'amategeko, mukajya imbere y'abantu tukabibona, nta kindi wakora ni ukwihangana. Keretse nagukubita agafuni nibura, nagukubita byo rwose ni ukwirukanka da. None wakora iki? Ni ukwirukanka gusa. Muri make ni ibyo ngibyo umukobwa ngo yashizeho. Gusa njyewe kuri urwo ruhande, yego turabisomye, turabinenze. Nanjye kangaruke ku rundi ruhande, kubera ko muri iki gihe tudasigaye twizera ibintu. Umva nkubwire, niba ari Vestina, niba ari inde, ibi bintu biraramuka uri kubeshya Abanyarwanda, ibi byo ni urundi rwego. Buriya hari ibintu ujya mukina nabyo ngo ni prank, mukajya kubeshya Abanyarwanda, ngo ni ukugira ngo indirimbo musohora ngo tuzirebe, mukagenda mukajya mu gasozi guhenereza, mukajya gukora ibyangwa n'Uwiteka kugira ngo turebe ngo indirimbo zanyu, ngo mbese ngo muri gutwika, ngo mwaciye ibintu. Ngiye kamvuge ku giti cyanjye nk'umuhungu wa Gatanazi, niba ari Vestina, niba ari inde, indirimbo zanyu twazirebaga tukazikunda. Nanjye nk'Umunyarwanda nindamuka mbonye ko ibintu ari amabeshyo, ari ibintu by'amaprank, cyane ko hari indirimbo mwenda gusohora ndabizi, ninsanga ari amaprank muri kubeshya Abanyarwanda, ibi byo ni urundi rwego, nta ndirimbo zanyu nzongera kureba. Reka da. Reka da, mwana hano no mwamunkubye karindwi. Yego, ngewe nanze kubyemera, ngira ni bya by'amakuru by'abanyamakuru bahaba iwacu bagenda babwerabwera bavuga ibintu batazi. Ngiye kureba nsanga ngo ni ibintu wishiriye ku rubuga rwawe. Ngiye kureba ku rubuga rwawe nsanga ntago bikiriho. Gusa ntago Umunyarwanda umwe avuga kimwe, Abanyarwanda batanu bahura ku kintu kimwe ngo kibe. Yego, ibintu no wabipostinze pe, no wabishizeho. Gusa njye icyo nakubwira cyo, niba watubeshyaga akaba ari byo byanjye ma prank, oya rwose, njye ibi ntabwo mbishigikiye. Muri iyi minsi ingegera zisigaye zitubeshya ngo bansibiye ngo ama channel, ngo bagize bate, kugira ngo tubarebere ngo indirimbo. Biriya bintu simbishigikiye ngewe. Gusa niba ibintu ari byo, akaba koko ari byo, umugabo akumire nabi rwose, wihangane nyabuna, si wowe wenyine hano ngo hanze birirwa bajidurana, si wowe wenyine gusa rwose. Gusa njye ikimbabaje ni ukuntu ubukwe bwanyu nta n'amezi 6 ashize, nta mezi 6 ashize, amezi 6 atarashira batangiye kukudehura. Ariko se ma erega njye narabivuze hamwe se, uriya mugabo nta Kinyarwanda azi, ni katanyama neza neza. Avuga za Ibiswahili, avuga Ibyongereza, avuga Ibifaransa, za "Je suis désolé". Umva akakubwira, wabuze Umunyarwanda nibura muri korale, nibura mwajyana aho ujya gushaka uriya musaza w'imyaka 60? Gerageze ngo nise uguherekeje mu bukwe, ntabwo nzi ko ari umugabo wawe. Nyuma naje kubona ngo mwabutaye. Mujya mureba abura ibi ngibi biba biri kubera isomo abakobwa bacu bari hanze aha, abasore bacu bari hanze aha, mutarashaka, mutarakora ubukwe. Si muri kureba ibintu byo guhubuka ngo mugiye gukora ubukwe? Ntabwo ari ikintu bahubukira iki kintu. Nta ubukwe, ntabwo ugomba gufata umwanzuro wo muzabana wabanje kumumenya, wabanje kumenya imico ye, umwiyumvamo, ukabona kuko ni umuntu Imana yakugeneye, ukabona ari umuntu muzabana ubuziraherezo. Erega umugabo n'umugore ni umuntu, ugushaka umugabo ni umuntu muzabana ubuzima bwanyu bwose, ubuzima bwanyu bwose, mukabyarana, mukororoka, mukagwira isi. Ni ibintu uba utagomba guhubukira. Mwabonye ibyo guhubuka bizana? Nta mezi 6 ashize, nta 5 ashize, ariko do rwasenyutse, rwasandutse. Yego, sindabyemeza njye kandi 100% bitewe n'ibintu biteye muri iyi minsi. Ntitukimenya ibya nyabyo, ntitukimenya ibintu by'ama prank, ntitumenya amakuru mazima. Gusa ibi ngibi byo nibura umuntu yapfa kubyizera. Gusa yihangane, umukobwa yihangane, si ukumubyina, si ukumukina ku mubyimba. Ibi bintu bibaho cyane, nanjye bishobora kumbaho, nawe bishobora kukubaho. Gusa icyo nagira abantu inama, nizere ko mwabonye isomo: mujye gushaka mwabanje gushishoza, mumenye ngo umuntu mugiye kujyana mugiye kubana ubuzima bwanyu bwose ninde, mutamera nk'uyu mukobwa wanyu ahangaha. Gusa njye niba ari prank ye, mukobwa, nkubwire, nzagaruka hano nkubwire rwose, nkubwire nte mukobwa uzabeshe bene wanyu, njye nta kintu uzongera kwemera cyane. Reka da, nta ndirimbo yanyu nakongera kumva. Iki ari ikinyoma. Gusa niba atari ikinyoma, mwihangane rwose kabisa, ndabihanganisha. Hanyuma namwe mwangegera mwe muri kundeba, mwabagira inama banga kumva mu ma comment, nkabibona ku ma Instagram, ati yewe yewe yewe. Mwe mubone mureba kure, buriya muri comment haba harimo ingegera, haba harimo abanyamategeko, muri comment nta bantu batabamo. Aha rero iyo abantu bahuriye ku kintu kimwe kiba kizaba. Mwabateze iminsi none birabaye. Njye nta minsi nabateze, ntabwo ndi kubakina ku mubyimba. Gusa nk'umuhungu w'agatanazi rwose, njye birambabaje kubona umukobwa wacu dukunda, uturirimbira buri munsi, utuvugira indirimbo nziza, kuba atandukanye n'umugabo we nta mezi angahe arashira, nta n'umwaka, nta n'akana ka mbere mwari mwabyara, koko ngo muratandukanye. Wenda ntabwo nzi neza ko batandukanye, gusa ibintu uyu mukobwa yavuze bigaragaza ko atakirurimo, ntabwo akirurimo pe, kuko hano yavuze ngo nize byinshi pe, gusa nta wundi mugabo uzongera kumbeshya ngo anyangiririze ubuzima, ngo undi mugabo ngo nzahitamo kubana nawe nzabanza mumenye neza, menye umuryango we, menye ibintu byose kuri we, nta muntu uzongera kunkoresha ukundi. Urumva nta gakiro urimo, uyu nguyu yarusimbutse ahaha. Nuko rero abantu, nuko ingo z'ahangaha hanze ngo bihagaze, nuko nguko bimeze. Amakuru njye nibwo yari akingeraho. Gusa nabihanganisha da, nakwihanganisha nyina, nyihanganisha ka gashiki ke, nta kundi. Ubwo nako kiza isomo. None ngire nte, ngire nte, ngire nte? Ni ikinangira kuba umuntu ari icyamamare, akantu karaba isi yose ikabimenya. Ubu hari abo byaraye bibaye mutanazi, ariko kubera ko ari icyamamare, buriya ibintu byo kuba icyamamare birabangama. Akantu kose ukoze, isi yose irabimenya. Ufata ihene y'abandi ku ngufu, babimenye. Ufata umwana w'abandi ku ngufu, babimenye. Utandukana n'umugore wawe, babimenye. Ushaka umugore, babimenye. Ucikira, babimenye. Ufungwa, babimenya. Wiba, babimenya. Aha njye inama nabagira rero nk'umuhungu wa Gatanazi, abantu muri kundeba, nyabuna mujye muhitamo umuntu mubana nawe ubuzima bwanyu bwose neza mudahubutse. Nizere ko hano mwize isomo. Ikindi cya kabiri, abanyamakuru nababonye batangiye gushyuha, amakuru bayabonye. Wa wundi ngo ni Korode niba ari nde, naramubwiye yanga kumva, ariko noneho we mwumvishe inkuru ari kuvuga ngo uriya mugore ngo wa Vestina ngo afite ngo umugabo ngo muri Tanzania. Ariko baraye nta, ariko ngo amakuru mutara muyakurahe? Amakuru arasohoka bagahita bayakubako bagakabya. We numvishe ariko ngo umugabo wa Vestina ngo afite ngo undi mugore ngo muri Tanzania, ngo ego Mana isi n'ijuru. Ariko abanyamakuru b'iwacu babaye bate? Nta no kwihanganisha umuntu. Ye, mwese ntibyababahora? Mwese bamubwejagura abagore banyu bariye. Ye, sone gusa rata Vesti, wihangane, bibaho, Imana ibijyemo, gusa wihangane. Ikindi gihe nizere ko wize isomo, nubwo nyine ubukwe batabukora inshuro yawe, simbizi, gusa nta kundi. Yewe, nagira nti gusa niba ari prank keba nayo muramuke nataka nigendere, tuzahura ejo cyangwa ejo bundi mu yindi video. Mugire ibihe byiza. Gera gusa. Uko mubizi, ndacyari mushyashya muri Amerika. Umunsi uracyari uwa gatatu ndi muri Amerika. Reba amaze guteka igatata we, mbega isoko. Ye.